Nginze murebe uko mukora, mukora ibishoboka byose. Ni Kanyana tuvugana? Ni Kanyana na sorry, nataye umutwe no kukubwira byari byananiriye. Umva, ndaho ariko nanone sindaho. Umva, mama Iribagiza ararwaye, ameze nabi, ararembye. Umva, no guhumeka wumve ngo biragoranye, ari kwirirwa ataka, avuza induru amanywa na nijoro. Emi, ndakwinginze, mukore bishoboka byose, please, mujye mukura aha ngaha. Emi, Iribagiza yaramubwiye, ndamubwira abwira umusaza we, ariko arambwira umusaza we ngo sinzi byinshi, kandi ikindi mama ukuntu ameze we ntashaka kuva hano, ngo ntabwo ashaka kuva mu mitungo ye. Rero ikintu numva cyabaho ni uko wowe na Camarade mwakwifata mukarekura umuze, mukamutwara atabizi, akagenda abishaka atabishaka, kubera ko nimureba nabi aramupfira mu biganza. Nanjye umva, reka noneho mbwire Camarade, yarasohotse gatoya. Natwe ntabwo biba bitworoheye iyo bwije, niko tujya kurara mu nzu. Mwaba twahunze, ndetse case yanjye yacu ntabwo uyizi? Ndayizi. Yanjye nanjye zose uri wenyine? Ndi jyenyine. Natwe nyine ni ku manywa tuba twagiye, nijoro tukajya tukarara mu nzu nyine, kubera ko tuba tuzi ko bazigema badashobora kuza nijoro. Camarade rero barigiye rimwe na rimwe bari gucunga hanze, niwe njyanye. Ubwo rero reka nsohoke mubwire ko hahabutse ikibazo. Ndakwinginze mumfashe, murabizi aha ngaha nsa nkaho mari njyenyine na Iribagiza tuba turi kumwe, urumva ararembye, nimutinda aramupfira mu biganza. Umva, ndaje dushaka ukuntu tumukura aho ngaho tumujyane kwa muganga. Ni ukuri mumfashe, mumfashe. None se washatse kumuha imiti? Emi. None se ubundi Kanya, urimo urakeka ko yaba arwaye? Rero ngenda ndatekereza ko bashobora kuba baramuroze kubera ukuntu ameze, ntabwo ari ubundi burwayi. Akantu kose umuhaye arakaruka, aririrwa ataka, aravuza induru. Simbizi, abanyantambara yaba murumuna yaba iki bose, hari n'undi murumuna we. Ndakwinginze please, mukore uko mushoboye kose. Umva, ayo ni amakuru mabi kabisa. Reka mbwire Camarade, reka nsohoke mbwire Camarade. Sawa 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 me. Wawe. Mami bagi, mami bagi, mami bagi, hano ese nijoro none se uyu? Bakunzi b'inzira n'umusanzu bashuje muri riri hose, nkomeje kunakanga ibintu bitoroshye, nkomeje kuna yukwanga ibintu bigiye kuba byahindura isura, ndetse mama Iribagiza amajije kuba yarogwa. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, ko benshi musigaye amatsiko, ndetse benshi musigaye mufite ubwoba, muvuga ati noneho karabaye, mama Iribagiza agiye kuba yapfa? Ndabizi ko nawe byaguteye ubwoba, ndetse nawe byaguteye agahinda gakomeye cyane, gusa ngiye kuba nakumira amatsiko kandi angiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiraho byose. Nibageze ahangaha bwa mbere, nyaboneka ndagusaba gukanda subscribe, ukajya no muri comment ukabasha kuba watubwira uko ubyumva, kugira ngo dukomeze kugenda tugana kandi dukomeze kugenda turebera hamwe ibigiye kuba byakurikiraho byose, dore ko ari benshi mwasigaranye amatsiko. Ariko mbere yuko nkomeza, ndagira amazi babwire amakuru mashyashya, inkuru nziza cyane, inkuru nziza ku muntu bita Iribagiza, mwamenye cyane nka Iribagiza, mumumenya muri ino filime n'umusoro, ndetse benshi muranamukunda cyane, dore ko bamwe mukimumenya mwamumenye ku izina rya Alphonsina. Yamaze kwibaruka umwana mwiza cyane w'umukobwa. Ndagira ngo nawe ujye muri comment rero umubwire ati congratulation Iribagiza wacu, congratulation Alphonsina wacu, kugira ngo nawe twereke ko wishimiye yuko yamaze kuba yakwibaruka umwana mwiza cyane, n'umwana w'umukobwa usa nawe cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Twikomeje twiganira ako kari agaciye, ngira ngo mbanze mbabwire n'ukuntu ibintu bimeze aho, kuko nababwiye yuko ibintu byinshi cyane nzajya mbibabwira, ndetse nzajya mbabwira n'ukuntu abakinnyi b'inzira n'umusaraba byinshi cyane nzajya mbibabwira. Rero nyaboneka, niba ushaka kujya uzajya umenya amakuru menshi ajyanye n'ibyerekeranye kuri filime inzira n'umusaraba, ndetse n'abakinnyi bayikinamo, nta kindi kintu usabwa ni ugukanda subscribe, ubundi ukagenda muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda biryoha, ndetse dukomeze kugenda. Tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? N'amatsiko ni menshi, n'amatsiko yakurenze, wasigaye wibaza ibibazo byinshi. Gusa ngewe ngiye kuba nakubara amatsiko kandi ngiye kuba nakubwira ugiye kuba byakurikiye byose. Niba ugeze aha ngaha bwa mbere, icyo gukora urakizi, ni ugutera agatebe ubundi ugatega amatwi, nkabasha kuba nakubwira ugiye kuba byakurikiye byose kugira ngo nawe ubashe kuba wasobanukirwa ndetse ubashe no kuba washira amatsiko. Dore ko mwabashije kubona ko mama Iribagiza nawe atameze neza, mama Iribagiza agwaye arembye. Angira ngo mubonye ko ahangaha bita Kanyana nawe byamuterwa, ndetse Kanyana byanamurenze, ndetse Kanyana yahise agira gutya agahamagara Emera akamubwira yuko mama Iribagiza agwaye, ndetse mama Iribagiza ashobora kuba yanarozwe. Se noneho bigiye kuba byagenda biteye? Mama Iribagiza ari bwaze kuba yakira buno burozi, nawe ubwoba ni bwinshi, amatsiko ni menshi, byakurenze, byagucanze. Gusa ahangaha mugiye kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha, mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Ndetse ibyo benshi mufite amatsiko, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mushaka kugira ngo, ndetse ibyo benshi mumaze igihe kirekire mutegereje, mugiye mwatangira kubibona. Mugiye kubona ko ahangaha bitarugerwa na ibyo bigiye kuba byarageretse na Fabiola nawe ibyo ari gukora byose agiye kuba yakugwa n'isoni. Se noneho biraza kuba byagenda bite? Twamaze kubona ko ahangaha bita Cyusa nawe akomeje kwihakana Iribagiza, ndetse Cyusa akomeje kuba yakora amakosa akomeye cyane, ndetse Cyusa akomeje kugenda yereka Iribagiza ko atakimukunda. Yamubonye ko ahangaha bita Iribagiza abwiye Cyusa ati ndagira ngo umfashe, niwe muntu wenyine nsigaranye, ndagira ngo umfashe umpe amafaranga mbashe kuba navuza mama wanjye. Gusa abonye ko ahangaha bita Cyusa yamubereye ibamba, ndetse Cyusa yakomeje kumwereka yuko atakimukunda, ndetse Cyusa yakomeje kugenda amubwira amagambo mabi cyane amukomeretsa. Ese noneho bigiye kuba bijyanye bite? Twamaze kubona ko ahangaha bita Sylvie nawe yahise atabara hafi, ndetse Sylvie akabwira Iribagiza yuko agiye kuba yamuha amafaranga, ndetse buri kimwe cyose akeneye agomba kuba yakimuha. Ngira ngo wese ubona ko ahangaha bita Cyusa nawe isoni zese zimwica, ndetse Cyusa yahise abura aho akwigwa kuko yaramajije kuba yasiba, yaramajije kuba yakwirya kuri Iribagiza. Gusa Iribagiza nawe yahise amwereka yuko atakimukeneye. Se noneho bigiye kuba byagenda bite? Ko ahangana avuga ko bita Cyusa nubwo ari gukora ibi byose, nubwo Cyusa akomeje kugenda yereka Iribagiza imico ye ya nyayo, ako mwamaze kubona ko Iribagiza nawe yamajije kuba yahomaka. Ese umunsi Iribagiza yeretse Iribagiza ese umunsi Iribagiza yeretse Cyusa akareba bizagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, nawe urabyibazaho cyane ukavuga ati noneho bizagenda gute, ko bizaba ari umuriro, ko bizaba ari umuriro. Ako Cyusa ibyo yakoze byose ameze nk'uwo yerekanye uwo ari we wa nyawe cyane, yuko navuga ko Cyusa ameze nk'uwo yari yarahishe imico ye, ndetse atari yeretse Iribagiza imico ye. Gusa navuga ko Iribagiza ubu ngubu azi Cyusa babanaga, azi Cyusa bakundanye, azi yuko Cyusa atagize anamukunda, ndetse ngira ngo ubonye ko Cyusa yazaga akabwira Iribagiza ukuri, akamubwira ko atigeze anamukunda, ndetse anamutera umwaka. Ngira ngo ubonye amagambo Cyusa yagendaga abwira Iribagiza mabi cyane amukomeretsa, ngira ngo benshi byari nababaje, ndetse benshi binabatera agahinda kubona Cyusa ari kubwira no magambo mabi Iribagiza. Ese noneho bizagenda gute? Kanga mumaje no kubona kanga bita Isimbi nawe yamajije kuba yakora icyo twakwita nk'amahano, yamajije gukora icyo twakwita amakosa akomeye cyane. Dore ko benshi mwagiye muvuga ati Isimbi ibintu wakoze ni ibiki, Isimbi uradutengushye, Isimbi udukoreye ibiki, noneho ko Isimbi utubabaje cyane. Ndabizi ko nayo byakubabaje, ndetse nayo byaguteye agahinda kubona ibintu Isimbi yakoze. Gusa mugiye kubona yuko ahangaha uwo bita Shitani nawe watwaye umwana wa Isimbi nawe agiye kuba yatabwa muri yombi, ndetse ahangana avuga ko bita Isimbi nubwo yajyamanye n'umugabo ngo ni Shitani azi yuko agiye kuba yama umwana we, akeneye ko navuga ko Shitani agiye kuba yakwigendera. Ese noneho biraza kuba bijyanye bite? Ko mwaje kubona ko n'umukobwa nawe yabwiye Isimbi ati nimba waryamanye n'umugabo wa mukuru wanjye, nimba wagize gutyo ugakora ikosa rikomeye cyane ukaryamana nawe, nta na rimwe nzigera nkubabara, kandi ndamuka mbimenye uzahita nawe uva ahangaha, kandi mukuru wanjye aramutse abimenye wahita ubona we wanjye wahita ubona ko ari umugome. Ese noneho bizagenda gute? Ko navuga ko bita Isimbi nawe yakoze ikosa, ndetse Isimbi yahemutse. Ibaze ko uyu n'umugore yamugize gutya akamucumbikira, abandi bose bamwanze, yirutse za Nyamirambo akazamuka akamanuka za Nyabugogo ari gushaka ahantu ho kuba, gusa abantu bose bamwangiye bari kumubwira ko ari umutekamutwe. Gusa n'umugore akamubona akamugira impuhwe akamwakira. Gusa mumaje kubona ko Isimbi nawe yamaje kuba yamutengwa. Gusa navuga ko ikosa ari irya Isimbi, gusa Isimbi nawe yari gutekereza kabiri mbere yuko akora ibi byose, akamanza wenda akabaza n'umugabo akamubwira ati ese mbere yuko ndyamana nawe manza unyereke umwana wanjye, manza unyereke nimba koko umwana wanjye ari muzima, wenda Isimbi akamenya n'amakuru yuko umwana we akiriho. Ese noneho bizagenda gute? Ko Isimbi ashobora kuba yakoze ibi ngibi atanazi yuko n'umugabo ashobora kuba yanagurishije umwana, cyane ko benshi mubizi yuko n'umugabo akora human trafficking, acuruza abana, acuruza impinja, akora ubucuruzi bw'abantu, gusa abana b'impinja batoya cyane. Ese navuga ko ese namwe muri gukeka yuko umwana wa Isimbi nawe ashobora kuba yaragurishijwe? Nawe amatsiko ni menshi. Gusa mugiye kuba mwasobanukirwa, byaboneka mugiye kuba mwasobanukirwa agace kagiye kuza ari uburyo, ndetse kagiye kuza ari uburyo gusa. Dore ko benshi mufite amatsiko, benshi muri kubyibazaho cyane, mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byajya, ndetse ibintu bigiye kuba byajya ku murongo. Dore ko ino filime yacu noneho igiye kuba yaryoha cyane. Nkomeje no kubona ko Rugemwa nawe akomeje guhiga Kamara, ndetse Nemera akomeje kubashakisha cyane, ndetse akomeje kubahigisha uruhindo cyane, yuko navuga ko Rugemwa afite umujinya ndetse n'uburakari, ndetse Rugemwa ashaka kuba yakwihorera ku byo bamukoreye. Ngira ngo wabonye ibintu Kamara ndetse Nemera bamukoreye, ngira ngo wabonye ukuntu bamufashe bakamukubita umutwe bakawasamura bakamugira nk'igihaza. Rero navuga ko ahangaha ubita Rugemwa nawe akomeje guhiga Kamara Nemera kugira ngo abashe kuba yabihoraho, ndetse abashe no kuba yatwara Anita, kuko murabizi neza ko bita Arewe nta bintu by'imikino, ndetse Are yabwiye Rugemwa ati nindamuka ntabonye Nimutabonye Anita, nindamuka Anita atabaye umugore wanjye, muzampa amafaranga yanjye, nimutayampa mwese nzabica, ngiye kwitanga kuri gereza mfungwa, ariko nzi ko mwese nabica. Se noneho bigiye kugenda gute ko Rugema nawe akomeje guhigahiga Kamarade ndetse na Emile kugira ngo abashe kuba yabafata ubundi abake Anita? Ese noneho bizagenda gute uru rugamba Rugema arimo azabasha kuba yarutsinda? Dore ko mwaje no kubona ko Rugema nawe yamaze gupanga avuga ati ngiye kuba nagerageza mpangane na Are, mbere yuko anyica ngomba kuba namwica nkamubanza. Ese noneho bizabasha kuba byamuhira cyangwa Are niwe uzica Rugemwa? Nawe amatsiko ni menshi. Nababwiye ati filime yacu igiye kuba yaryoha, filime yacu igiye kuba byagira ibyo cyane, ndetse benshi mugiye kuba mwatangira gutungurwa cyane n'ibintu mugiye gutangira kubonamo, dore ko abiteguye guseka mugomba kuba mwaseka, abarira murire, kuko mugiye kuba mwabona ko ibintu bigiye kuba byajya ku rundi rwego, ndetse ino filime igiye kuba yaryoha cyane. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo manze nkwereka agafilime keza cyane, ubu neze nkubwira agashya kabashije kuba kaba ubwo ino filime yari iri gukinwa, ndetse mbashe no kuba nakubwira ikintu cyabashije kuba cyatabara mama Iribagiza, kuko benshi mwasigaranye ubwo, ndetse benshi basigarana agahinda yuko mama Iribagiza agiye kuba yapfa. Gusa ngiye kuza mbabwira ukuntu byose bigiye kuba byagenda. Nyamuneka rero ndagira ngo mumanze urebe ino filime. Official ni banka after banka, twabazane filimi y'akataraboneka mu Rwanda iyo mbimenya series. Wani ni umukobwa mukuru w'umuryango ariko ukennye, abayeho na mama we na murumuna we gusa. Ubuzima buragoye, amashuri n'inzozi kubera ubushobozi. Wani yafashe icyemezo cyo gushaka akazi mu mujyi kugira ngo murumuna we yige, gusa icyo atamenye nibwo urugamba rutangiye. Ko ageze mu rugo rushya agahura na Moni, umukobwa w'imyitwarire mibi gusa, nta kindi amukorera usibye kumutoteza. TikTok imaze gutwara abantu uruhande. Mama w'ibintu wagiye ihangane byige uyu munsi nta mahoro. Hashize igihe wanahuye n'umukunzi we wa kera, ariko Moni nawe aramukunda. Ubu ni haba hagiye gushya. Nimba niyo minzani yawe wirirwa undatira ibintu byawe undatira, nzumva n'akadomo kamwe hari uwo wabibwiye muri ubu buryo. Nubwo yaza nakubwire, nubwo yaza akitwara gute, ibyo yakora byose. Wani ubahanganye n'ibigeragezo byose, urukundo, ubukene ndetse n'ubuzima. Ibintu uko bikomeje kuba danje, Wani azatsinda ibigeragezo byose, urukundo rwa kera ruzagaruka, Moni azatsinda, Wani aragenda. Ariko bizarangira gute? Kurikirana filimi iyo mbimenya kuri Wani Official, kuri subscribe itazagucika, cyangwa muri comment ya mbere twayipininze. Kugenda gutekanga rukomeje kubona ko Iribagiza nawe akimara kumva ko byabaye kuri mama we, ndetse Iribagiza akimara kumva yuko mama we nawe yagwaye, ndetse ameze nka yagwaye nkuko Rurangirwa yaragwanyira, gusa ubona ko angwita Iribagiza yahise avuga ati baramuroze, bashaka kuba bamwica, uburozi bamuhaye bumeze nk'ubwo bahaye Rurangirwa. Gusa noneho nicyo kiri bwaze kuba cyatabara mama Iribagiza, dore ko mumaje kubona ko kanya nawe yahise agira ubwoba, yahise atangira guhamagara Kamarade ndetse na akababwira ati mudufashe mama Iribagiza ameze nabi, mama Iribagiza aragwaye, ishobora kuba yanarozwe kuko yagwaye nkuko Rurangirwa yaragwaye. Angira ngo usubona ko anga Kamarade ndetse na Emile bose bamubwira ati urwara ngo kwa ntago bikunda, ubwo tugomba kuba twaza kumutwara. Ese noneho bari bwaze kumutwara bashe kuba bavanga Rugema mu mahoro. Twabonye ko Rugema nawe ari kubahiga, ndetse Rugema ari kubahigisha uruhindu cyane yuko Kamarade ndetse na Emile bamaje gukora udushya twinshi, ndetse benshi mukomeje kugenda mubishimira cyane, ndetse benshi mukomeje kugenda mubaha amashyi muvuga ati Kamarade na Emile muri abagabo murashoboye, mukomeza kugenda mutungurwa n'ibintu Kamarade ndetse na Emile bari gukora cyane yuko bajanga kwa Rugema bagafata Rugema bakamukubita umutwe bakawumanyura bakagira nk'igihaza. Angira ngo ko Fabiola nawe bamukubise akaboko kakagira nk'igipapayi cyakubiswe n'inkuba. Angira ngo ibyo byose mwagiye mubibona, ndetse benshi biranabashimisha cyane, ndetse benshi muranaseka cyane. Rero nicyo gihe ngo bongere bagaruka ngaha kwa Rugema, ubundi bongere batanga isomo. Ngira ngo bonye ko bongeye kugaruka ubundi bagafata Rugema ndetse na Fabiola ndetse na n'uriya mushyitsi wari waje kubasura, nimba ari uvukana na Nyirantambara, navuga ko ari umuvandimwe wa Nyirantambara ndetse na Fabiola. Ngira ngo nawe bamufashe baramuzirika, ndetse bazirikana wa muyobozi w'umudugudu, nubwo yagumaga kubakangisha ati ndi umuyobozi w'umudugudu, muri kuzirika umuyobozi wanyu. Cyangwa se byari binasekeje abantu mwasetse nkanjye, byagira ngo mujye muri comment uvuga ati twarasetse cyane kandi Kamade na Emile turabakunda cyane. Niba utabasha kwareka comment yawe ntiwibagirwe gusigamo ama emoji y'umutima kugira ngo twike ko nawe ukunda Kamade ndetse na Emile. Nyamuneka nimba bivuze gutya gerageza ubikore kugira ngo nyereke ko unkurikiye kandi turi kumwe 5 kuri 5, nanjye ndushaho kwishima ndetse ndushaho kugira courage ndetse no gushaka ibindi bintu byinshi mbasha kuba nababwira, dore ko mu minsi mike yagiye kuba nabatungura cyane, ubundi nkabageza no filime Inzira y'Umusaraba ikinirwa, mukamenya byinshi cyane ndetse mukamenya mukareba ibikinwa, mukareba uko ikinwa ndetse mukamenya n'intego nyamukuru y'iyi filime uko izarangira ndetse n'ukuntu ibintu byose bizagira, ndetse nkabasha no kuba nakubwira amateka ya bamwe mu bakinnyi bakina ino filime, tukabasha kuba twabigira n'ubundi tukabaganiriza tukagira ibyo tubibariza. Nyaboneka niba ni koko uri muri abo ngabo ukabasha kugira ngo umenye byinshi, nta kindi kintu usabwa, ni ikintu cyoroshye gusa no gufata urutoki rwawe ukarumanura hasi kuri screen ya telefone yawe ukareba ahantu handitse subscribe, ubundi ugakoza urutoki rwawe, washaka kugira ngo ujye ubona buri video yose dushyizeho itona notification ukandaho ukahita ubona inzogera, ubundi ukayifungura ugakanda kuri all kugira ngo buri video yose dushyizeho ndetse na buri kiganiro cyose dushyizeho uzajye uhita ukibona mu ba mbere. Nyaboneka rero nanjye naje aha kugira ngo byinshi mwibaza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba ndetse byinshi mukomeje kugenda muyibazaho cyane, ubwo iyo filime irangiye ibintu byose mwibaza nanjye nzanga ubundi mbasha kuba nabwira ati bigiye kuba byagenda gute. Nyaboneka rero namwe munshyigikire, munyereke urukundo rwanyu, munyereke ko turi kumwe, munyereke yuko mushaka kugira mujye mumenya ukuri kose ndetse mushaka kugira mujye mumenya ukuntu bigiye kuba byagenda kugira ngo amatsiko atazabahitana. Nyaboneka hari umuntu yigeze kugira amatsiko, simbabeshye inkuru n'ibintu byabayeho, yigeze kugira amatsiko akora amakosa akomeye cyane, yigeze kugira amatsiko akora amabara. Nyaboneka yakoze amabara, nanjye ndagira ngo utazakora amabara kubera amatsiko ufite, ugasanga ukoze ibidakorwa, ugasanga urabizize kubera kugira amatsiko. Hari umuntu wavuze ati jya wumva bike umenye bike ariko ntukagira amatsiko kuko amatsiko ni mabi, amatsiko yakwicisha. Niba wavuze ati amatsiko arica, ujye umenya ko atakwica kuko wayagizeho, ubwo amatsiko ashobora kuba yagira kwiga kwicisha ugasanga ukoze ibidakorwa. Niyo mpamvu nanjye navuze ati nyaboneka kanjye nzangaha naho kugira amatsiko azabice musange ino filime nta bantu bakiri kuyireba, anjye nzanga ubundi babwira ati aha ngaha bigiye kuba byagenda bite. Nta kundi rero aha ngaha mama Iribagiza ikintu kijye kuba cyakurikiraho, mama Iribagiza Kamade ndetse na bagiye kuba baza kumutwara, ubundi bagiye kuba bamwigwariza cyane yuko ndavuga ko dogiteri wavuye musaza wa Iribagiza Rurangirwa agihari kandi n'umuti aracyawufite, umuti cyangwa niyo atabufite kuwukora ntago ari ibintu bya bikaze. Akeneye ko navuga ko iyi miti yose ibi byose mugende biba mwabonye ko na Iribagiza kugira ngo ahumuke, Kamarade ndetse na Emile aribo babigizemo uruhare, kandi akubigiramo uruhare ntago ari bo bakora umuti, nta nubwo ari bo bagira gutya bagakorora umuti, ubwo ni dogiteri ise wa Emile niwe ukora uriya muti, ubundi akabasha kuyagira gutya akawuzana akabasha kuba yavura mama Iribagiza ndetse akabasha no kuba yavura Iribagiza. Ngira ngo mvuga kuri ahangaha mama Iribagiza agiye kuba yabona umuti ndetse Kamade na Emile bagiye kuza kumutwara, ubundi bakajya kuba bamwivurira ndetse bagiye guhita noneho bakora agashyi ndetse na Rugemwe nawe agiye gutangira gukurikirwa na polisi, cyane ko na Rurangirwa nawe agiye kumera nkaho ahumutse amaso, Rurangirwa agiye kumera nkaho noneho ibintu byose atangiye kubibona neza cyane ko agiye kubona ko Rugemwe ashaka kuba yakwivugana umubyeyi we. Rero navuga ko Rurangirwa nawe yahita abona ko Rugemwe noneho nta bintu by'imikino atamushyira hasi, ubwo ari we barashyira hasi baravuga ati umwanzi wawe nimba umurashuka mushwa nyaboneka we nta kurasa ntago azagushwa. Navuga ko Rurangirwa natagira gukemura ibintu abihagurukire atangire gukora iperereza kuri Rugemwe ajyanwe mu rukiko, navuga ko birarangira n'ubundi Rugemwe ari we ubivuganye cyane yuko mu manyiko na Rugemwe yavuze ati no kugira ngo aranyivugane ngomba kumumanza mbere yuko amanza. Navuga ko iyo propaganda ubita Rugemwe afite yo kugira gushya akamanza umuntu mbere yuko amubanza ari nene kugira ngo akoreshe kugira ngo abashe kuba yashyira mama Iribagiza hasi. Nyabonye ko na Fabiola nawe yatangiye kuba yaroga, mwabonye ko uburozi yahaye mama Iribagiza bumumereye nabi, ndetse nubwo navuga ko benshi mwishimiye ndetse benshi mwishimiye Rugemwa, ndabizi ko ari benshi mudakunda Rugemwa ndetse ari benshi murakazwa na Rugemwa, gusa navuga ko uyu munsi noneho nabonye ko abantu mukunda Rugemwa, nabonye abantu mwereka urukundo Rugemwa muvuga ati Rugemwa wakoze kuba wahamagariye mama Iribagiza, wakoze rwose kuba batabaye mama Iribagiza ukamufata ukamwakira. Gusa nubwo Rugemwa yagize gutya agahemukira mama Iribagiza akamwicira umugabo ndetse akamugira umugore we, ntabwo yabikoze kubera akamwanzi, ahubwo yabikoze kuko amukunda. Gusa Rugemwa nta makosa yakoze kuba yaragize gutya akica umugabo wa mama Iribagiza. Nyaboneka umuntu natagukunda akakubwira ko atagushaka, ujye ubyakira. Sinzi niba mubona inyigisho ino filime igenda ibaho, ujye ubyakira uvuge ati bibaho, ntabwo ari ibintu bya danje. Nyaboneka rero navuga ko rero ahangaha ibintu bigiye kuba byaba ari uburyohe gusa ndetse igiye kuba yagera iryoshye cyane. Nta kindi kintu usabwa nawe urakizi kugira ngo ujye unkurikirana ndetse ubashe kuba wabona byinshi cyane ndetse ubashe no kuba wamenya byinshi. Ese noneho kuri Isimbi ho bigiye kuba byagenda gute? Benshi mwakomeje kugenda mubimbaza muvuga ati ese noneho Isimbi ibintu ukoze ni ibiki? Isimbi kudutengushye, Isimbi ukoze amakosa, Isimbi ndakwanze, Isimbi ndakurakariye. Mwinshi benshi niko mwavuze, ntago ari ibintu bahimbira, ahubwo nimwe mwabyivugiye muvuga ati Isimbi turakurakariye, Isimbi uradutengushye, Isimbi ibintu ukoze ni ibiki? Ubu si Isimbi baramutse bageze gutya bakagutera indinda wabigenza gute? Ese Isimbi baramutse bakwanduje ibigwara wabigenza gute? Cyane ko mubizi ko muri no minsi ibintu by'indwara za sida, imitezi ndetse n'ibindi bigwara byandurira mu mibonano mpuzabitsina, angira ngo murabizi ko byose biharawe byite ngo iki, murabizi ko bihari cyane ndetse ari ibintu bikomeje kugenda bikura umunsi ku munsi, bikomeje kugenda bisakara muri bose. Rero navuga ko ushobora gusanga Isimbi niba atatwite ushobora gusanga yararwaye bamwanduje nk'ibindi bigwara, kandi urabizi ko Isimbi aramutse atwite byaba ari agahinda mu kandi, byaba ari agahinda mu kandi yongera yafashe agahinda ke akagakuba inshuro ebyiri, urumva ko yaba akoze ikosa rikomeye cyane. Nubwo ashobora kuba yagize gutya akaryamana n'uyu mugabo agira ngo wenda no kugira ngo abashe kuba yabona umwana we, ugasanga n'uyu mugabo ntamuhaye umwana we. Cyane ko benshi mubizi yuko shitani acuruza abana ndetse acuruza abana b'impinja akajya kubagurisha hanze mu mahanga. Navuga ko umwana wa Isimbi nubwo yakoze ibi byose, kumubona ari ibintu bigoye cyane ndetse kumubona ari urugamba rukomeye cyane ndetse agomba no kuba yashikama akagwana. Cyane yuko amaje no kubona ko n'umukobwa nawe yabwiye Isimbi ati niba koko wamaje kuryamana n'uyu mugabo, niba wamaje kuryamana n'umugabo mukuru wanjye, menye yuko nanjye nindamuka nkoze ubushakashatsi bwanjye nkabimenya yuko mwaryamanye ndeta ngukuramo ko ndetse sinzongera no kukwizera ndetse urahita unatuvira ahangaha kuko tuhita tubona yuko utari umwizeye. Gusa none bigiye kuba abyagenda ndetse kanga babwiye Isimbi ati nituramuka tumenye yuko waryamanye n'uriya mugabo kweri urabudutengushye cyane kandi nanjye sinzongera kukwizeramo kandi tuzahita tuvanga ugende. Se noneho Isimbi ari bwaze kubigenda gute? Kunavuga ko Isimbi isigiye kuba yamuzengurukaho ndetse ikamufungira amafrika. Cyane ko mwabonye ko Isimbi yatangiye kugenda yicuza akavuga ati kuba naragize gutya nkazana uyu mwana, kuba nanaze kuba namuhacyusa, byose ni ngiye wabiteye, byose ni ngiye wabikoze. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe wabajwe na Isimbi, gusa tegereza urebe bigiye kuba byakurikira ndetse nkubwira ko agace kagiye kuza karaza ari uburyohe, karaza ari umuriro, karaza ari mwoto. Nyaboneka rero nta kindi kintu usabwa nawe urakize, sinkikwibuza kuko nakikubwiye mbere, niba utakibuka nuko nyine wabyibagiwe, sinzi ibintu ufite mu mutwe wawe, gusa n'ibintu byoroshye cyane. Kandi nongere nkwibutse kugira nkwereke yuko nifuza yuko utagomba kwibagirwa ndetse ugomba guhora wibuka yuko kureba video yanjye ari ukugomba gukanda subscribe kugira ngo ukomeze kunyereka urukundo rwanjye, ukomeze kunyereka yuko nkurikirana gatanu ku kare kugira nanjye ngeze ngugezaho ibyizewe ndetse nkubwire ibigiye kuba byakurikira byose. Reka benshi muhora munshimira mumbwira ati se watubwiye namba zawe za momo kugira ngo tubashe kuba twagutama akantu kutunezeza cyane, kutumara amatsiko, kutubwira ibigiye kuba byakurikira koko bikagaragara, ubimenya gute, bigenda gute kugira ngo ubimenye ibyo byose ndetse n'ibindi byinshi munyibazaho cyane. Dore ko ari benshi mwibaza ati se kuyu muntu ibi natubwiye tubibona, ako yatubwiye ati bigiye kugenda gute ko tubona bibayemo, abimenya gute, ubundi bigenda gute, iyi filime yirebera ngo natwe tuzahita tujya kuyireba, ese isohokera he mbere yuko tuyibona twebwe, isohokere ngo natwe tuzahita tujya kuyireba. Gusa nta kindi kintu nakubwira usibye kubwira ati ndakuraritse ku munsi w'ejo nanjye ndi ready kuza kubabwira ukuntu bigiye kuba byagenda. N'abantu mubaza ati se watwiyeretse kuri kamera ukabitubwira tukureba ko byaba ari ibintu byiza, nawe ndagira ababwire ko mu minsi mikeya icyo kibazo ndi kugitekerezo ndetse ndi kubasha no kuba nashaka kamera ndetse n'amarengrate amurika neza. Ufite inkunga yawe ushobora kuba wayimpa kugira ngo ndebe yuko nabona kamera imeze neza ndetse nkabona na ringrate kugira ngo njye mbagezaho ibintu bigiye kuba byaba gatanu kuri gatanu. Ese none bigiye kuba byagenda bite? Kwanga navuga ko Iribagiza nawe agahinda kamwica, agahinda kamunezetse Iribagiza yagize ibitekerezo byinshi. Dore ko navuga ko Iribagiza yagize gutya akiyambaza Cyusa, abwira Cyusa ati mbabarira umfashe, ndabizi ko wenda wandakare, ndabizi ko utakinkunda, ariko mbabarira unyumve kandi umfashe ugire gutya, umfashe ndakwinginze. Ndabonye ko anga Iribagiza yatakamye ndetse agatakambira Cyusa, gusa nubwo yatakambiye Cyusa nta moyo na nke yaramufite. Se none bigiye kugenda gute? Cyusa ibyo kubikomeje kugenda birambirana kandi benshi mukomeje kugenda murakarira Cyusa, bigiye kuba byagenda bite? Mbabwira ko mbakunda cyane kandi bakoza ku mutima, mbabwira ko ngiye kugaruka mbabwira ibigiye kuba byakurikira kuri Cyusa. Ciao ciao.